Omukoro gwo kusima bamuhira Karuru Dr. Eliodat Mwesije agutancire norta yayo aharwera Nyanji Diocese kandi yakirwe Bishop Johnson Twino Mujuni. Ate Eliodo otaka siniro goli waranga obwa minister goli waranga obwa Karuruka kwangira ukavuga goli waranga hatoboka siniro goli waranga obuna kumija kukanwa gumbara muri wana. Dr. Yoda ashoborira habwencha abantu zo mu kanisa ya Bwera Nyanji okusima Ruhanga. Nukutayibera akabitorebi twashaba twasimururu rwabanize nangwana yenda ngo mwe narabyo primary umugendero ntakajya banyemerera nangwana gezaho kuko umara kajye agombe kumutuma gushaka ngaba no zakaruru zaro nyiraganda n'umushaka bakako abereko kabishobora bakutaho gushaka kugira ngo ukuna ambiyo nabenisigize n'umwe ngo arikemu gako ari biya batikizi kunka ichumia wanakushobora ibindi rasite kama jambo rasite ndashaka kimwe marisa iri kushobora byona byarenderao ubona ngakanye n'umuzo mu Karuru rero tuwe Victory era shemize mu aragana isoko ry'abantu be no kuhagira intunguka. Mwe kwanisha munonga nshaba jinonga tugeba sishisha unganisha kama asase unganisha tano kumcharo ni suksha This is the day that the Lord has made, let us rejoice,